Nazengurutse za YouTube channel, ndagenda ndazenguruka kwa Gasuku babaga amahene, kwa Mushi bateka ibihanga by'inkoko. Mwana, iyi niyo channel igira imbuto rwose. Mbega umwembe, mbega umwembe! Yesu we! Ewe, imyembe ni iminyarwanda, ntabwo ari yandi ya kizungu pe. Urumva kameze gate? Umwembe ni uwa kinyarwanda. Ubundi mu bintu Umwembe ntari bwakorerwa. Umwembe ugomba kuwuryana n'ibishishwa kugira ngo udakuramo vitamine. Nagiye muri za channel, ndagenda, ntawe ntageze pe. Mbega YouTube channel we! Ariko reka, usigaye ubayeho neza, ndakurahiye. Imana yangiriye neza. Ubu si ibase yose urayimara? Y'imyembe, y'amasamaki, kwa Gasuku ry'amahene, none ngeze no mu mbuto koko. Maze we! None se Yaka, iyi base yose urayimara? Yanda mana wangiriye neza, avitamine inzoga mama pasita n'umunini inzoga rwose. Njye muramusengera inshuro Oya, izi mbuto uzijyane mama pasita, utamena inzoga kabisa. Wabonye ukuntu wanteje abantu. Bimeze bite, Yaka mwana? Mwaramutseho. Nazengurutse za YouTube channel, ndagenda ndazenguruka kwa Gasuku babaga amahene, kwa Mushi bateka ibihanga by'inkoko. Mwana, iyi niyo channel igira imbuto rwose. Mbega umwembe, mbega umwembe! Yesu we! Ewe, imyembe ni iminyarwanda, ntabwo ari yandi ya kizungu pe. Urumva kameze gate? Umwembe ni uwa kinyarwanda. Ubundi mu bintu Umwembe ntari bwakorerwa. Umwembe ugomba kuwuryana n'ibishishwa kugira ngo udakuramo vitamine. Nagiye muri za channel, ndagenda, ntawe ntageze pe. Mbega YouTube channel we! Ariko reka, usigaye ubayeho neza, ndakurahiye. Imana yangiriye neza. Ubu si ibase yose urayimara? Y'imyembe, y'amasamaki, kwa Gasuku ry'amahene, none ngeze no mu mbuto koko. Maze we! None se Yaka, iyi base yose urayimara? Yanda mana wangiriye neza. Nyine iyi base yose urayimara? Ndarya nitunze. Gake gake. Ese ko bavuga ngo kwa Gasuku baragabura, ngo kwa Mushi bateka ibihanga by'ihene, mwa bantu mwe bagira izi mbuto? Eh? Kwa Gasuku barya imyembe koko, imyembe myiza iryoshye y'iminyarwanda. Mama w'imyembe uri he? Reka noneho urye uwo mwembe wawe turi no kuganira. Niko. Mbaze nkure mu iyi kamaze nkure mu myembe iyiye, mbaze nyitame. Ubishyire ku ruhande. Dore umwembe uryoshye. Abantu uza ngo bateka amahene muri yo. Yaka. Dore ikibazo cyawe rero, nteze ugiye kuvanga imbuto na mitsingi. Wabura icyo gushoza. Neza, imbuto ku ubwazo nazo ziba zifite akantu k'agatobe n'utuzi. Ubwo ntugiye kubivanga ukabyica? Kubera ko ni kuryana n'ibishishwa, ndetse waba icyo kubimanura. Iyi niyo channel ya mbere mbonye ku isi itangiye yabe ni ngo babaga soko, ngo babaga amahene, kwa Mushi ngo bateka ubugari. Bose bavuyemo. Ariko uzi kurya imbuto ukarenzaho agapeti gakonje? Ese urumva utaba byangije? Yaka, wowe uri gufata breakfast ukavanga Uzi ko agapeti na byeri. kamanuka, ubuzima bukaza bukinjira uri kumva. Ngo reka tuganire gatoya, siko bimeze? Tuganire ahubwo. Ni iyihe channel igabura hano mu Rwanda uretse iyi ngiyi ifite imbuto? Ntubibona nyine ko ari iyi ngiyi. Yakahaciye igihe kirekire tutaganira. Bimeze bite amakuru y'iminsi? Gatura. Amakuru aragira ati niwe muntu ugiye gusoza umwaka ameze neza. Meze neza, ndarya imbuto, isamaki, inkoko. Kudatamira kandi se kibase yose ari iyawe. Kamana nsome kuri kapitinizi. Wowe w'imyembe. Yaka. Mama pasita ukarya ku mbuto. Akira biryo mu nzu. Ibi bintu twabivuze ubwo, ibi byose ni imivumo ya Satani kwitereka n'ibi byose. Avutamenya inzoga, mama pasita ntumunire inzoga rwose. Njye muramusengera inshuro Oya, nyinshi. izi mbuto uzijyane, mama pasita, ntutamenera inzoga kabisa. Wabonye ukuntu wanteje abantu? Yes. Ngewe umbwire ngo ugiye kwihana, musengere utume umenera amavuta, abantu babirirwa bavuga ngo ni umutekano. Usengere suri Imana weho. Njye narakubwiye ngo ntukanyicishe inyota, ugomba kunywa agapeti. Noneho mva nkubwire, amasaha bayongeje, muri wikende tuzajya dukesha 24 sur 24, inama y'abaminisitiri bo mu Rwanda. Reka nkubwire. Ntabwo wowe ufite uburenganzira bwo guhagarika byeri hano mu Rwanda. Ujya kuragura mama pasiteri. Yewe mwana w'umuntu we. You have no possibility guhagarika inzoga. Nta bushobozi ufite bwo guhagarika icyo kunywa muri Nagushyiriyeho kuba Burarirwa. umuhanuzi uhanurira amahanga. Nimbwira umunyabyaha ngo umunyabyaha upfa kuzapfa, ntugire icyo ubikoraho, umunyabyaha azapfa azize ibyaha bye, nawe Fase wowe ntabwo uzapfa. uzize ko utamugure. Njye sinzakubaza. Yakanga reba ukuntu niriwe ku mastagarama ahantu hose uri kujya uvuga ngo mitsingi iraryoha, kandi wari umbwiye ngo Gusa urihane. niryoha. Ntuzongere. Niba naravuze ngo mitsingi iraryoha, niryoha se? Si kwitereka amasuku n'umugabo yimye. Kurya imbuto ni ikibazo. Unupfuye nabi mu by'ukuri. Mama pasiteri, icyo nkubwiye cyo ndongeye mbisubiye mu mitsingi iraryoha. Cyangwa niba ukunda ka Siko cyangwa se ka Turubo. Okay, mitsingi iraryoha. Rinisi. Vina ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha. Ibyo bintu mugenderaho hariho nakubagani, ahubwo uri kunkubaganira. Ushukwa nabyo ntabwo. Unsanze hano ndi kwinywera agapeti Uko kawe. bigere kuri izi tariki nuko ukwezi. Mwese irankubaganisha cyane, wowe uje kunkubaganira uri kunywa izo za ji zawe. Ubu ntaje kukukubaganisha. Nize kwitwa mama pasiteri, kuzangura mama Yesu pasiteri. mwaramututse ngo ni mwene Yosefu. Ende? Yesu arize ngo azagaruka, ntabwo azagaruka ngo agere ku isi kubera ibintu mwamukoreye, azahagarara mu kirere. Azibeshye nayo ikibazo tumukubita izindi yari yakubitwa se ahubwo. Ugeze aho wubahuka umwana w'Imana. Ngo iki? Ugeze aho wubahuka. Uzambwire ngo azibeshye nsuzugure, njye se ndi umwana wande? Njye ntabwo ndi umwana w'Imana. Yaka mwana, ntukarengere aho ngaho, naho waba ugiye gukabya se. Yesu. Yesu ni umwana w'Imana, njye se ndi umwana wande? Uri umwana w'umuntu. Wowe se ni umwana wande? W'Imana. Yabyawe nande? N'Imana. Yesu Yamubyariye. Yesu yicishije bugufi aryama mu kiraro kugira ngo Yaticisha bugufi, twari ntabwo twamwishe se? Wabonye ngo ntiyakubiswe? Iyo azana agasuzuguro ngo akubitwe nyinshi ahubwo. Nari ngufite ubutumwa ariko nzakubwira ikindi gihe. Mama pasiteri ntacyo ntibyakuza kumubwiriza, kuko burya uko byana kose. Reka mwana, reka nkubwire. Wowe uri kumva ngo uri umuntu uri hejuru y'ijambo ry'Imana, uri hejuru Nzagukorera Mana imirimo yose, nzagukorera Mana uzampa ingororano. Haleluya. Nzagukorera Mana imirimo yawe, nzagukorera Mana uzampa ingororano. Ijambo ry'Imana, umubwiriza aravuga ngo umusore, mukobwa. Utakurusha gusenga ntazagutera ubwoba, utakurusha kwihangana ntazagutera ubwoba. Wowe nta bwoba wantera mama pasiteri seniye, nubwo waba papa pasiteri nawe se mama pasiteri, you cannot achieve. Ishimira ubusore bwawe, imyaka mibi itaraza, iminsi mibi itaragera, kandi mu busore bwawe ugendane n'Uwiteka. Ntabwo mu busore bwawe ari ubwo kwamamaza inzoga. Reka nkubwire Yaka, uzi imyaka umaze, uzi amezi. Ariko uremere ko agapeti karyoha. Ariko ntabwo uzi igihe usigaje. Agapeti kararyoha ariko. Umubwiriza ni wa Salomo, yabaye ku isi arongora abagore bose ashaka, arinezeza umutima we ngo agere aho abwira. Yarakoze. Ngo n'abaja n'abagaragu arababwira ngo mubyarire hano barere, ariko igihe kimwe kigeze yibutse ko byose bizamushyira mu rubanza. Harya wa wundi warongoye abagore 400 harimo ngo na mushiki wa perezida w'icyo gihugu nindera. Bizamushyira mu rubanza. Baritaza, Baritaza. Yaka, ndakwinginga. Baritaza. Ndakwinginga. Yarongoye abagore bangahe? Reka nkubwire. Noneho ni ibya Wowe kera. uzi iminsi umaze n'uzi usigaje. Baritaza. Kandi umubwiriza yabayeho neza kurusha wowe. Baritaza. Aravuga ngo byishimira iminsi mibi itaraza, ngo aho uzaba ukivuga ngo Ariko mama pasiteri, aho uzaba. Oya, mama pasiteri, mu izina ry'Imana, Imana ikoze ibitangaza ikakundambikira mu ishuka twambaye nka Adamu na Eva, mama pasiteri, Katika jina la Yesu. Nagutandama. Au nom de Jésus Christ. Mama pasiteri, nagutunganya. Uwo muzimu ndamucecekeshe. Nagutunganya, mama pasiteri. Toka shitani. Mu izina rya Yesu Kirisito, nagutunganya. Kwa jina la Yesu. Nagutunganya njye. Reka nkubwire, Yaka. Je m'appelle, je suis que je suis, nagutunganya mu buriri. Genda kugira mu butayu, ntabwo uri ikinani. Nagutunganya nubwo wakuramo ikariso hacyamuri. Untera ifuhe ryo gufuhira umurimo w'Imana. Ukuntu nkunda mama pasiteri n'ukuntu ufite amataye sha, ngo areruya, ngo rero ntabwo nagutunganya se, nagutandamura. Reka nawe, aho ngaho warengereye gusuzugura umukozi w'Imana, mama pasiteri. Nose wa pasiteri ntabwo namutunganya? Oya, uze kwiharira wihane. Nose ntabwo Kandi ureke namujyana muri byeri, lodge? Usigare wirira imbuto muri Ari lodge. mwiza, afite n'ibuno rimeze neza. Oya, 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 aho ngaho ntabwo twagushyigikira. Niba yarashaka kurya naze dusangire, ariko apana kumbwira ngo areruya, ngo rero nagutunganya njyewe mu buriri. Oya, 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 yakamwana, reka ngaho, reka dusoze ikiganiro, ukomeze wirire imbuto zawe, ndabona rwose. Pasiteri azi ngo duhuriye mu ishuka njyewe namwita nk'ubu uramemo. Pasiteri, reba ukuntu ari umudamu mwiza, turamutse duhuriye mu cyumba kimwe njye nawe, rukonera akazi utayikuramo. Oya, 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 reka turekere aho ngaho, ibyo ngibyo utangiye kurengera. So just finish ibyo kumva ngo mama pasiteri nagutandamura njyewe. Oya, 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 oya. Mobimba.